Radio Umurage. Radio Umurage igamije guteza imbere ikinyarwanda, umuco nyarwanda n'indi mico n'izindi ndimi zifitanye isano n'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo. Radio Umurage yumvikana ku rubuga rwa murandasi www.umuragewacu.com. Mwese abakurikira Radio Umurage turabasuhuje. Tubasuhuje kandi tubashimira uburyo mwitabira ibi biganiro mugezwaho ni radio yanyu Umurage. Ubushize twakurikiye ikiganiro kijyanye n'ubukwe bwa Kinyarwanda. Mwumvise uko abatuganiriye batubwiye akamaro, umwanya, uruhare ubukwe bufite mu muryango mu kubanisha abantu. Mwumvise kandi uko ubukwe cyane cyane mu bihe bya kera bwagendaga. Mwumva n'ibyagiye bihinduka ugereranyije ibyo bya kera n'iby'ubu, unagereranyije uduce abantu baba barimo. Mwanumvise kandi uruhare ubuhanzi bufite mu bukwe bwa Kinyarwanda, mwumva n'ibikoresho byakoreshwaga cyangwa se bigikoreshwa mu bukwe bwa Kinyarwanda. Muri iki gice rero turagenda tureba bimwe mu byagendaga biranga iyo mihango, iyo misango, iyo migenzo, iyo mico mu turere tunyuranye. Hari byabaga bihuye, hari byabaga bitandukanye, hari ibikiriho, hari n'ibyacitse, ndetse muri uko gutandukana, muri uko kugumaho cyangwa kuvaho, bamwe baribaza aho umuntu ashobora gushingira, baribaza niba iyo umuntu akuyeho iki n'iki undi akagitsimbararaho, ese ninde uba ari mukuri. Tutabarambiye rero, mureke abatumirwa b'uyu munsi aribo Daniel Tuyizere, Metusera Nsengiyumva, Anastase Shyirambere, Damasi Birekeraho na Noheli Twagiramungu bakomereze aho bari bageze ubushize. Murakoze. Mu gihe bagenzi banjye bavugaga kuri ibi by'ubukwe, nagiye ngerageza kwibutsa kugira ngo numve niba nanjye ariko nabibonaga, ariko nagiye mbikurikira cyane cyane aho nakuriye, cyane cyane uko nabibonaga. Ahangaha biragoye kugira ngo nje kuvuga ngo muri kano gace k'iwacu ibi byose byagendaga bityo, cyane cyane ko umuntu atabinyuramo byose uyu munsi. Ariko kimwe mu byo nagerageje kwibuka, wenda nkabyibazaho nkibaza ese niko n'ahandi byagendaga, niko n'ahandi byakorwaga. Ahangaha rero nibutse ingingo imwe ataravuga ngo niyo nkuru cyangwa se niyo ngirakamaro muri zose nakunze kwibazaho cyane ndi mutoya, dore ko nta ruhare nigeze ngira muri iyo mihango yo gusaba, muri iyo mihango y'ubukwe. Ariko nk'uko nabyumvaga, nk'uko nabikurikiraga, nkanabibona, ndibuka yuko mu karere k'iwacu mu Buganza, iyo abantu bajyaga kurambagiza umugeni bakamwemererwa, bagatura ya mayoga yose yabaga aherekeje ibijyanye no gusabanya imiryango kugeza ndetse no gukwa, noneho ariko hakazagira ikintu kitambika mu bukwe bukaba butakibayeho. Izo mpamvu rimwe rimwe cyangwa se izo ngorane hari igihe zabagaho. Icyo gihe hari amagambo abiri cyangwa se imihango ibiri nibuka. Hari icyo twitaga kurimura. Kurimura ukaba wari umuhango wo kugira ngo za nzoga zose abantu bagiye bajyana uhereye kuri ya yindi yo kugira ngo imiryango imenyane, ugakurikizaho yo gufata irembo, ugakurikizaho inzoga nyinshi cyane zakurikiraga imihango yisaba mbere yuko basaba inkwano no gukwa ndetse no kuvuga moko, za nzoga zose bagasubira inyuma. Kurimura hari ukurima nyine byo guhinga no kurimura ni ngombwa gusubira inyuma za nzoga zose bakazisubiza. Ibyo wenda n'ahandi byarahabaga, ariko icyo ni kimwe mu byo nibuka twitaga kurimura, ndetse noneho no kwa gusubiza inkwano bakabyita gukoranura.
icyo ni kimwe mu byo nibutse n'abandi, wenda ntabwo ari ngombwa wenda yuko baba bibuka kuri icyo n'icyo bafite nabo ibyo bibuka mu turere tw'iwabo kandi bashobora kuba bahuriye no handi. Nagira icyo mvuga gatoya ku mwihariko umwe yenda wo mu mihango y'ubukwe mu karere nkomokamo ko mu majyaruguru y'u Rwanda, hari haba mu Cyingogo cyangwa se mu Bushiru cyangwa mu majyaruguru, mbese muri rusange hari ibintu bijya kugenda bihura. Icya mbere navuga ko muri iki gihe usanga genda uburyo bwo kuranga bugenda buhinduka. Mu majyaruguru y'u Rwanda usanga umuranga agifite ijambo rikomeye cyane, agikoreshwa cyane, bamukenera kugira ngo atume umuryango w'umuhungu wenda umenye neza umuryango bagiye gusabamo uko uteye. Noneho akandi kantu kugasa n'umwihariko ni uko iyo umusore yakoye agakwa nk'ikintu nk'inkwano itubutse, umukobwa azana ibintu byinshi by'ibiryamirwa nk'amagodora, amashuka n'ibiki byose, ndetse ugasanga ateganya n'impano aha kwa sebukwe, impano nayo ishyitse ugasanga amuhaye nk'ikositimu cyangwa se ikindi kintu kirenze kuba yamuha nk'ingofero cyangwa se nk'inkoni. Ubwo ni muri iki gihe birumvikana nibwo hari ibyo by'imyenda by'amakositimu. Noneho akandi kantu ni uko usanga muri iki gihe imiryango yombi ifatanya mu gutegura mu byo kwakira, mu kwiyakira, buri muryango ukazana inzoga n'undi ukazana inzoga, ntibabiharire yenda umuryango w'umuhungu kubera ko uba ari wo wakiriye umugeni. Ikindi ni uko mu byerekeranye no gukwa, mu gukwa bashobora gukwa inka cyangwa bagakwa amafaranga. Ikindi ni uko mu gukwa hari igihe iyo umusore adafite inkwano bashobora kumureka akazaba ayikwa ayizana nyuma yaramaze kubana n'umugeni we, ariko akenshi ntabwo baba bashaka ko bazabana ngo barenze ibyare ataratangira inkwano. Reka kate umenye imirere n'imifatire, reka ndigarure rugakangwe n'ikimero, umera amababa mbese ko arusenze uzabarizahe urushinga n'ibinaniranye wakurushigikira itonde witegereze nawurambagiza atagira umuranga itonde ubukwe bwapfaga nyine bararimuburaga bakanakoranura, ibyo byarahabaga rwose no mugeni uwo muhango wahabaga. Kuri biriya byo kurimura iwacu twavugaga kuzimura, kandi hakaba habagaho ikintu cy'uko iyo byabaga ngombwa ko bazimura nk'inkwano, yenda umukobwa yabenze umusore, bakubaga kabiri ibyo babaga baratanze. Ubuze ibyo byo kurimura ku inzoga zose bazisubizaga mu mihango ya Kinyarwanda. Hari inzoga itarasubizwaga iriya y'intendakirari, iyo bajyanaga bagiye kubamenyesha ko bazaza kubasura igihe iki n'iki, ziriya ntabwo zasubizwaga zo. Ahubwo hari akandi kantu nibutse ku bijyanye no gukwa, hari ijambo bakoresha kuri umuhungu wabaga yabuze inkwano, bakamwemerera ko yabana n'umugeni kugeza umugore wo kugeza babyaye kabiri, babyita gutenda. Niko niwanyu mubyita danye? Natwe tubyita gutenda, ariko
cyane cyane ni numusore wajyaga kuba kumukobwa asebukwe asebukwe noneho agakora akabakorera imirimo kugeza igihe bazabona ko igihwanye n'inkwano akirangije mu mirimo bakoreye none icyo gihe noneho bagasaho bihwaniyemo umukomore none akaba yagenda akajya kubiba ubwo se bicyo gihe bakigendaga bakurikije iki ntabwo hashoboraga kubamo nko kurengera ubwo wabyumvikanaga nk'uko inkwano nazo bazumvikana ahubwo muri icyo gihe bacyumvikanagaho iyo gutendwa si ikomoka wivugo imvugo yabo witwa gutendeka danye watubwira niba ari kubana imvugo byashoboka wenda ibi byo gutendeka bavuga umuntu baramutendetse ni kurya nyine nk'umusore nk'umukobwa ntamwemerere kandi ntamuhakanire bakavuga ko bayamutendetse aho si kimwe n'ibyo byo gutenda nyine akaba arindiriye ko abanza ka mbese nk'iyo mirimo ya kera nawe akaba afite uko ari nk'ari gushaka iyo nkwano cyangwa ibijyanye nayo ndatekereza yenda byashoboka ariko ndatekereza cyane cyane ko iri jambo ryo gutendeka rishobora kuba ari rifitanye isano n'ikinyarwanda gishya kuvaho nk'abantu bajyaga mu modoka noneho bakuburira umwanya wo kwicaramo neza bakagutendeka ahubwo rero twavuze iby'ubukwe ubu twagiye mu bukwe busanzwe hari ukundi abanyarwanda barongoraga guterura ibyo bazigaye bita mu Rwanda ubungubu ngo gukocora hari uwabuze uko byagendaga uko byagendaga ibyo byo gukocora cyangwa se guterura ntawavuga ngo byagendaga gutya kubera yuko urumva nta gahunda yabaga ijyanye nabyo ntawavuga ngo byagendaga gutya urumva nta gahunda biba bifite ni ukuvuga ngo kubera yuko ubusanzwe ubukwe ari ubwumvikane gahunda ikorwa n'imiryango hagati yayo ibyo byo guterura cyangwa gukocora ni gahunda yabaga itarafashwe n'umuryango ahubwo gahunda ku ruhande rumwe yashobora kuba yarafashwe na ba nyir'ubwite babiri umuhungu n'umukobwa biyumvikaniye ababyeyi bitavuga yuko bafite icyo babiziho batarabiteguye batarabyumvikanyeho cyangwa ahubwo hakaba n'ubundi buryo dore ko byabaga ahubwo ubwo buryo bwo yewe mu magambo yanjye nkaba nabwita urugomo nk'umusore runaka akaba yarongoye ku mugaragaro ku buryo buzwi noneho muri ba bakobwa bagenzi ba wa mugore nyine washyingiwe uwo munsi mu baje bamuherekeje hakaba hari abandi bafite umugambi barambarayeho cyangwa se ahubwo abo basore biciwe ijisho na bamwe mu baje baherekeje umukobwa cyangwa n'uwo mukobwa yabigizemo uruhare wa muhungu wabengutse uwo mukobwa cyangwa se ufite umugambi umukobwa ubwe atarabizi akamuterura no kuvuga ngo akamushyira mu bintu atarazi mu bintu atari yiteguye ubwo ngubwo nyine akaba aramwesheje akaba wa mukobwa akaba abaye nk'umuntu nakwita ko ari ingaruzwa muheto akabura uko agira akabura uko abyifatamo akabyemera uko byakabaye noneho rero muri izo nzego zombi icyo navuga nyine nita inzego zombi urwego rumwe n'aho umuhungu yabaga yumvikanye n'umukobwa ariko ababyeyi bo ubwabo nta gahunda bakoranye cyangwa aho ngaho umukobwa yabaga yashyizwe mu bintu atazi ababyeyi b'umuhungu bakazagira igihe bavuga bati tugiye kwirega nuko bakoze ibintu bitanyuze mu muco bitanyuze no mu mucyo nicyo naba mbivuzeho iwacu hari nubwo bavuga ko ibyo ngibyo ngo umukobwa ngo bamwibye bamuteruye nk'uko nguko bamuvanye mu bukwe bamwibye kuko banyuma ababyeyi bakazajya kwirega bababwira bati umwana wanyu ntimuzamushakira ahandi ari iwacu nari ngiye kongeraho gusa ngo muri ayo magambo uko babyitaga iwacu hari igihe bavugaga uretse guterura bavuga ngo umukobwa yishingiye ngo kwishingira cyangwa se ngo yagiye barahuruye cyangwa se ngo yijyanye yanze gutaha nigire nte nagiye kubona nimugoroba
bono mukobwa yinjiye mu nzu ubwo nari ndi mu muhanda vuye gutera agapira icyambabaje nuko ntahise mbibwira iwacu yanze gutaha mugire nte yanze gutaha nigire nte naribajije nturiya ninde ndabyihorera njya mu nzi wacu ndabasuhuza mpita nsohoka njya kureba uwo mukobwa waje icyo mbabaje nuko ntahise mbibwira iwacu yanze gutaha nigire nte ese mukobwa ko waje bite waje gukora ikihani wanjye ati ndashaka kubana nawe kandi ntukeke ko ntababaye icyo mbabaje nuko ntahise mbibwira iwacu yanze gutaha nigire nte yewe mukobwa simbishoboye ndagucumbikire juza tahe ningushaka nza gusanga iwanyu abirengaho turaryamana icyo mbabaje nuko ntahise mbibwira iwacu yanze gutaha nigire nte mu gitondo mu museso kare naramubwiye ntibyukutahe ariyangira avuga ashimitse aho ngiye warayundongoye icyo mbabaje nuko ntahise mbibwira iwacu yanze gutaha mugire ndagira ngo ngaruke kuri icyo kintu yanze gutaha ibintu byo gukocora aho umukobwa agwa mu bintu atazi mbese bikaba nk'aho bimufashe ku ngufu ntabwo nzi niba byarakunze kubaho akenshi nzi ko habaga hariho ikintu kibanga ndetse rwose umuhungu n'umukobwa bakaba bajya byumvikana ndetse ahubwo habaga harimo n'umuntu w'umuranga wabigiyemo akabahuza akavuga ati kuri uyu munsi bizaba umukobwa agahaguruka akagenda agiye ku isoko agiye mu misa agiye mu biki ariko by'iwabo ariko mu by'ukuri akenshi yabaga abizi aza aho agiye kandi azi ko atari bugaruke akaba agiye kwishyingira cyangwa se akagenda agasura umuhungu aho agafite nk'akabutike ari ku iduka agira gute babiziranyeho ntazatahe ntatahe kugira ngo yikure mu kimarati baranyibye akenshi rwose kugira ngo azavuge ngo bamutere ngo baramuzirika bagira gute barahambira bamushyira ku ngufu abahungu bashobora kubitinyuka nabo babaga bazi ko bafite ingorane zishobora kubagaruka cyane kera ho byashobora no gutera imvuru zitoroshye ku buryo cyari ikintu kidakunze gukoreshwa kidakunze kubaho metosera nakunganira rwose kuko nubwo babyita nyine ngo ni ugukocora cyangwa ngo ni uguterura ubyumva ku ruhande ashobora gukeka yuko mu by'ukuri ari ibintu byakozwe ku ngufu buri gihe ariko ntabwo ariko byagendaga ibyo metosera tubwiye nibyo akenshi byabaga ari ibintu umusore n'umukobwa bumvikanyeho ariko nanone ntitwirengagize yuko hari ibihe byabagaho aho umukobwa yabaga yaratewe inda ku buryo butari ubwumvikane busesuye noneho umusore akaba atari yageze igihe cyo kwemera uwo mukobwa cyangwa cyo gushyingirwa n'uwo mukobwa umukobwa akishyingira akijyana ku musore ndetse akajyayo ameze nk'ugiye kumusura
hanyuma umusore agategereza ko umukobwa ataha agaheba umukobwa akaguma aho ngaho akanga kuhava ibyo nibyo mu by'ukuri dushatse twakita kwishyingira ariko mu rwego rwo gukocora nkuko bikigiye bakunze kubivuga gukocora byo rwose ni ibintu burya babumvikanyeho ariko se kwa hari naho umuco nyarwanda wagiraga nka kuriya kurongoza umwishywa cyangwa gutera injishi cyangwa kumucira amata akenshi byakundaga kuba nko mu babyara nkubwo wenda yabaho umuji nka akaba yamukwita injishi cyangwa amutera umwishywa agahita yivuga kwa murongoye aho naho babaga babyumvikanyeho wakibutsa batwumva igihe byakorwaga nko mu byanka ababyara akenshi byakundaga kuba mu babyara bari nko kwa sekuru wenda kamuhamagara ati ngwino unkamishe yamara kumukamisha kubera ko mu byo barongozaga harimo gutera umwishywa harimo gutera injishi harimo no gucira amata yabahumuje nk'inka wenda akamucira amata cyangwa akamukubita injishi agahita atera ikivugo ati ndakurongoye mwene kanaka aho ngaho byabaga babyumvikanyeho cyangwa hari igihe byabaga ari nk'ibyo ngibyo byo gukocora nyine uya aho ngaho ibyo nzi by'ukuri Damasi uvuze ukuri kuko nacyo tucyongereho ibyo ngibyo ntabwo byabaga byumvikanyeho ibyo nzi byarashobokaga bigakorwa izuba riva akayamuvunderezaho koko ndetse bari kureba bakumirwa bakavuga ati bakirahira baturamurongora mujyanye mu by'ukuri n'ubu umukobwa yaba atabishaka ariko ntitwibagirwe ko byabagaho ariko ntitwibagirwe ko rimwe rimwe byagiraga ingaruka nubwo yamujyanaga ariko byagiraga ingaruka mu mibanire yabo ndetse n'imiryango yabo ibyo nibyo da ibyo nibyo n'igihe bashakaga kujya kumukurayo ibyo nibyo ibyo muvuga nibyo icyo nakongera ku byo Anastasi na Damasi na Metsera bavuze kubera ko turimo kuvuga uko twagiye tubibona hari ibyo nzi rwose mfitiye nk'ingero mfitiye igihamya nibura eshatu byabagaho umukobwa umuhungu akabenguka umukobwa akaba yumva yamwikundiye rimwe na rimwe ndetse agatera n'intambwe ya mbere akagerageza kumuguyaguya umukobwa akanga cyangwa se ntatere niyo ntambwe ahubwo akabona yabuza aho amuhera akabona abuza aho amuturuka noneho bagakora ikintu cy'amayeri ikintu cy'umupango nk'uko bamwe babivuga akumvikana n'abandi bakobwa bagenzi be cyangwa se undi muntu uri hafi y'uwo mukobwa akazamutumira ahantu cyangwa se uwo muhungu akamugusha mu mutego ahangaha mureke mbe ntanukiriye gatoya icyo cyo gusha mu mutego shyiremo ikintu kimeze nk'igiparu ariko ngo burya ngo ibiganiro nyine bigana kariho muri kaminuza hari igihe nyine umuhungu yabaga ari kumwe n'umukobwa mu cyumba ariko umuhungu afite izindi gahunda ku mutima akabona ariko uwo mukobwa atari buzemere izo gahunda zikaba nta kindi zigamije ari kugira ngo bagirane imibonano mpuzagitsina wenda umuhungu akabanza akagerageza kumvikana bisanzwe cyangwa se akabona nabyo biri mu mugore ibyo byose yabanza kumvikana atabanza kumvikana ibyo ari byose kubona binaniranye akaza kuvuniramo urufunguzo nyine mu rugi noneho agatangira nyine agashaka gushyiraho iby'ingufu umukobwa ati ndavuze induru umuhungu ati nanjye nyivuze ati kandi yanjye niyo yumvikana kurusha iyawe tubwo abantu nibaza bahuruye barabona ko wanteye mu cyumba cyanjye nkwite umusazi mvuge yuko ari umuntu waje ampohoteye icyo nshaka guhurizaho urwo rwenya n'ibyo ngibyo byo guterura rwose umukobwa atabifitemo uruhare ni uko mu muco wa kera mu kinyarwanda aho amategeko atarengeraga bihagije yenda abakobwa cyane cyane muri urwo rwego umukobwa yumvaga afite isoni akavuga ati abantu baratekereza ngo usubunire nagiyeyo iwe kwenda iki ngo usubunire ubusigo zisigaye za soni zirisha uburozi ngo se ubundi ubwo ngubwo n'ababyeyi ntibabyumva cyangwa se abandi ntibazumva yuko ahubwo nashatse kwigira nyoni nyinshi twabyumvikanyeho ngashaka kuruhanya no kugorana icyo ni kimwe ikindi noneho wa muhungu yaba yageze kuri ya ntego ye yakoresha icyo gufata rwampaka umukobwa akavuga ati kuba iyo mibonano mpuzagitsina yabaye ubwo nabaye umugore
ntabwo ndi busubire inyuma ngo ngiye kuvuga ngo ngo ndi umukobwa nasubiye ku bukoba kandi ubwo yangiza umugore byarangiye kubera ko abantu bumvaga yuko kuba iyo mibonano yabaye ngo yabaye umugore akabyemera gutyo ko byabaye icyo gihe cyose mu karere kwacu araho byabaga ndabizi ndirigira simuvuze nzamuvumba ariko hari umusore yari yarashatse gusaba umukobwa aramurambagiza noneho umukobwa aramubenga kubera ko umusore ntabwo yari afite akazi keza gasobanutse umukobwa aramubwira ati tuzakomeza twibere inshuti ariko ntabwo ati ibyo kugira ngo tuzabane byo ubyibagirwe noneho umusore nawe aramworohera akora nk'aho abyemeye noneho umunsi umwe aza kumutumaho akana ati ngwino mu rugo ndagushaka hari ibyo ngira ngo tuganireho bari basanzwe baganira noneho igihe bari bicara muri salo bariganirira noneho agiye kumva yumva umuntu arakomanze noneho umusore aramubwira ati kubera ko rero ntashaka ko abantu baturogoya tereka twigire mu cyumba noneho uriya muntu tumwihorere aragira ngo nta muntu uriyo bajya mu cyumba ubwo umukozi w'uwo mugabo w'uwo musore yari abizi araza afungurira wa mushyitsa mu hagatebe mu kanya hakomanga undi muntu wa umukozi aba abashyitsa akaba hagatebe akabaha n'icyo kunywa noneho abantu bageze aho baba baruzuye muri salo noneho wa musore abwira umukobwa atari kota aba bantu ko ntazi ikintu bari kuza gushaka ahangaha tereka reka ngende nsohoke none ntabwo turakomeza kwihisha ahangaha nsohoke njye kureba ibyo ari byo kuko ndumva bitangiye gutera ubwoba arasohoka kurasambura nyine arabasuhuza noneho agarutse rero abwira umukobwa ati rero hano rwose ngize abashyitsi benshi ntabwo byakumvikana nuko ntabwo nzi igihe baragendera nukomeza kuguma ahangaha ushobora kuza kuraramo ahubwo nakugira inama y'uko usohoka ukaza ukabasuhuza noneho turaza kumenya ikibagenza ariko ubasuhuze ntukomeze kugira isoni zo kwihisha umukobwa asohotse bamuhaye amashyi yicara aho ngaho noneho abawuguyemo wa musore nawe aza gufata ijambo ati rero ati babyeyi bavandimwe ati na
nanze kwihererana gahunda nubwo ntaziteguye neza atari ko ati umwana w'umukobwa muzi ko dusanzwe dukundana atari ko guhera uyu mugoroba twiyemeje kurushinga rwose ati ubu ngubu turabanye n'umugore wanjye atari ko nagira ngo rwose mbibabwire nk'abantu b'abavandimwe n'ababyeyi n'inshuti muzambe hafi yendi mihango izakurikiraho nzagerageza kuyishyira mu nzira zitunganye ariko mwe mube mubizi nibura nk'abantu b'inkoramutima bamuha amashyi menshi cyane ubwo mukobwa zasoni zirisha uburozi icyo yakoze nuko yatumyeho murumuna we ngo amuzanire amuzanire utwenda amuzanire utwenda twose ntabwo yigeze avaho ngaho rwose ibyo urwenya cyakora urwenya ariko rero nyine ibyo ngibyo nanone sinzi niba tubifata nk'umuco wa kinyarwanda hajemo uburiganya ikindi kandi nanone ni nk'ikintu cyabaye nka inshuro imwe sinzi niba cyarakunze kuba henshi wenda birashoboka ariko urumva ko harimo uburiganya icyo ni icya mbere icya kabiri habuze ubutwari nyine bw'umukobwa we kugira ngo avuge ati ntacyo nishisha ntacyo ntakosa ndimo ntacyo nakoze kibi sinzi niba mu by'ukuri ari ibintu byakunze kuboneka kenshi nk'ibyo ngibyo ntabwo mbizi wenda birashoboka ntabwo nzi niba byarakunze kugaragara kenshi mu muco wa kinyarwanda aha ntabwo umuntu yavuga ngo ijanisha kubera ko atakoze ubushakashatsi kandi umuntu akaba avuga wenda bamugana ati hano muri kano gace nabayemo byarabaga nabyo akavuga ko ari nk'ishuri imwe cyangwa z'umuntu umwe cyangwa babiri ariko nta n'ubwo navuga ngo ni kenshi ariko rwose ni ibintu bidatangaje mu gace k'iwacu sinavuga ngo kuba bidatangaje simvuga ngo ni byiza cyangwa nibyo gushyigikira ariko ni ibintu rwose byanyuzagamo bikabaho pe yenda hari mushobora kuba mwumva bitarabwo bitangaje ariko mu duce tw'iwacu rwose byabagaho gutyo umukobwa atabizi ntacyo abizi atabiteguye byapanzwe n'umusore n'abantu bazi umukobwa navuga ko ari ibyitso by'umusore bikabaho pe umukobwa akabifata akenshi habaga harimo n'abagore n'umugore ushaka uwo mukobwa kugira ngo azagere ku musore habaga harimo ibyitso rwose bakamujyana akarongorwa da reka ariko bumva se yaramutse uwo mukobwa umudamu amubwiye ati mwana wanjye uramenye ubu byarangiye ntugire yihamira ahangaha erega umuntu ni umuntu iyo wumva abantu benshi bakugira inama kandi bita ko bagukunze bagushakira icyiza kugira inama zihamuye wajya hehe hanze uwakirigizwe na benshi ntabwo amenya uwamusekeje ibyo ngibyo rwose birazwi abanyakuri n'abanyabinyoma muri ayo magana yose agomba guhitamo umwe azamumenya ate barabashuka haragowe kuva bakiri bato haragowe bashiki bato haragowe bararenganye haragowe niyo bakuze haragowe barabakina haragowe bakabareka haragowe birababaje haragowe kugeza shesha kanguhe bamwirukaho n'urukundo abakatiye bamuvuga nabi ngo n'ubundi ni mubi atera n'umwaku iyo yicecekeye akabareka agategereza ngo yaragumiwe hariho n'abamuha impano aho bari kumugura yabavumbura bakazimwambura abanyakuri n'abanyabinyoma muri ayo magana yose agomba guhitamo umwe azamumenya ate barabashuka haragowe abakiri bato haragowe bashiki bato haragowe bararenganye haragowe niyo bakuze haragowe barabakina haragowe bakabareka haragowe birababaje haragowe bitamuriho we namwagira ngo nugukabya nyamara bo babikwibwiriye baratesetse uwabivuga bitamuriho we namwagira ngo nugukabya nyamara bo babikwibwiriye baratesetse
Ubundi mu bintu by'ubukwe tugomba gutandukanya kuko twakunze kuvuga yuko ubukwe nyina ari umuco mu muco rero cyane mu muco w'ubukwe tugomba gutandukanya icyo twakita guta umuco no kugorora umuco iyo urebye ibintu byakorwaga kera usanga mu by'ukuri hari bimwe byagiye byivanaho ubwabyo ariko ugasanga hari n'ibindi bitagihuje mu byukuri n'ibihe tugezemo aho niho buri wese yakibaza ati se ubundi mu muco wa Kinyarwanda cyane cyane mu bintu mu mihango y'ubukwe tuzagurura iki niki tuzavanaho niki tuzashyigikira kugira ngo kivaneho aha rero bituma ntekereza rwose ku buryo bwihuse nkagaruka gatoya ku rugero rwiza mugenzi wanjye Metusera yageza duha rw'itabi no kuvuga yurebyo wa mugani uburyo itabi nyine atari ikintu kigirira ubuzima neza umurashatse yavuga ati itabi mu hagombye kubaho uburyo turivana mu mihango mu misango y'ubukwe ntaga itabi gusa ariko hari burya nundi muhango mwiza cyane ufite icyo usobanura ukomeye cyane umuhango wo gusangirira ku gacuma mu byukuri burya abantu iyo basangiraga ku gacuma habaga harimo n'ikintu nyine cyo gusangira mu byukuri ariko harimo n'ikintu cy'igihango cyo kuba abantu bari gusomana niko babyita nubwo bari gusoma ku gacuma kamwe ariko iyo bigiranyije n'ibihe tugezemo aho haje ibirwara bitandukanye byaba byiza kurushaho ko uwo muco twawukomeraho ariko tukareba uburyo tuwukorera ubugororangingo ibyo hari aho twagiye tubigerageza mu makwe amwe namwe abantu bakibaza ibyo dukoze ariko mu by'ukuri nagira ngo nsobanure ko abantu bagerageje kujya bareba umuco bakawukomeraho ariko ahari ngombwa kugira ngo ukorerwe ubugororangingo bigakorwa nasozeza wenda ku kandi kantu nako keza mu muco wa Kinyarwanda ujyanye n'ubukwe kiriya kintu kije dukomozaho cyo gusangiza abageni amata ni byiza cyane rwose ni umuco mwiza mbere yuko abageni bahaguruka mu rugo bakabanza bagasangira amata ariko ntitwirengagize yuko muri ibi bihe turimo hari uturere tumwe amatungo aba yarahuye n'ibibazo by'uburwayi gutyo hari n'uturere amata adasukurwa ku buryo buhagije gutyo rero biterwa n'ahariho numva umuco wo gusangiza amata twawukomeraho ariko buri bantu bakajya bareba aho bari n'ibibazo bishobora kuba bihari by'isuku bakakora ubugororangingo bakurikije uko ibihe bimeze ariko bagakomera ku muco banakora ubugororangingo bwawo ariko njye nakunganiye Anastase njye ngeka ko abantu bagombye gusangira ibihari amata nibyo koko ariko se niba kera kuko twari dufite amata ahagije abantu bashobora kuyasangira amata afite icyo avuga kuki uyu munsi abantu batasangira ibyo bafite dukurikije akarere barimo dukurikije ibyo beza ngo wenda hari intoki basangire umutobe ahari amateke basangire amateke ahari ibijumba basangire ibijumba kuki byanze bikunze amata ntaho abantu bose bafite amata ariko uzi ko hari n'abatanywa amata hari n'abantu batanywa amata nabyo nibyo hari abantu banywa amata akabagora ibyo rero nyine mu muco ni byiza kuko tubitekerezaho
ariko ni ikintu amatera yari yarongeye hose mu Rwanda ariko ubu ngubu ntabwo ngiyeka ko ariko bikimeze ntabwo abantu bose bafite inka yego haje gahunda ya ngira inka ariko twibwe ko hari n'umuco wacu ukurikizwa n'abantu bari hanze ubu ngubu abari hanze se bazasangira amata bazasangira mitsingi cyangwa se bazasangira refe oya ibyo ngibyo byo metusera uvuga na stazi byo muvuga byo nibyo ni umuco nkuko nyine ugenda ukura bitewe naho umuntu ari ahungaho niba nta mata hari kuko nyine ubukwe ni ikimenyetso gihuza imiryango yombi nkuko mu metusero urimo kubivuga bagombye gusangira ibyo bafite niba gikurya kwirya ngo bimare ngo bajye gushaka ibyo badafite badashobora no kuzabona niba nta mata hari so kuvuga ko ubukwe butaba niba nta mu byo twavuze nko mu bikoresho hari nk'ikibindi cyo bitaga ikisabiro bacu tukita ikisabiro cyangwa cy'urusabiro bamwe na bamwe niko babyita iki kibindi cyabaga ngo ari isugi ari ikibindi kitahongotseho cyagendaga mu nzoga za mbere ariko se ni ukuvuga ko ibi bindi kuboneka ntibikiboneka ubwo se ubukwe bwapfa ngo nuko icyo kibindi kitabonetse iyo numva bafata nk'ikintu niba ari icyo kugira ngo nk'ikimenyetso cyo guha uwo muryango kugira ngo berekane koko bafashe irembo ko umugeni bari mu ntuza zo kumusaba kugeza ashyingiwe barebye ikindi kintu cyasimbura icyo kibindi ubukwe ntibupfe ngo nuko ikibindi cyabuze ubukwe ntibupfe ngo nuko habuze itabi nk'iryo tabi nyine nk'uko abaganga babyerekanye ku cyica abantu ntabwo mbona impamvu ubukwe bwasibira ngo ibi n'ibingibi ngo habuze itabi nako kantu ashaka kugira ngo nongereho ko twa mu byo dutekereza atari ukuvuga ngo nitwe duhindura umuco ahubwo ugenda ukurikira aho ibintu bigeze bimwe na bimwe hari byagenda byivanaho nk'uko umugeni bamujyanaga mu kirago ubu nta mugeni ukigenda mu kirago ibyo ni ibintu byivanyeho birekera ngo nongereho kandi gatoya nibagiwe kugerekeranye n'itabi ngaruke ku bintu byaje nanone bihindura umuco gatoya ari amadini hari amadini atemera itabi abo bantu rero iyo bashyingiwe bagize amakwe ntibakoreshwa n'ubundi itabi kandi ni abanyarwanda rwose bakunda umuco bawushyigikiye ariko icyo kintu cyitwa itabi ntikibagerera mu bukwe nk'uko bamwe batemera inzoga bafata imitobe ibinyobwa by'imitobe bidasindisha ibyo nyine natwe tugomba kubyumva kera iyo wabaga wazanye inkangaza wazanye umutsama baravuga bati dore ubukwe bati dore ubukwe rwose baduhagije twamweye abantu bataje bari kwivuruguta mu cyondo bakavuga bati natashye ubukwe rwose ariko ubu ngubu ibintu bigenda bihinduka amadini akatubuza kunywa inzoga akatubuza kunywa ibisindisha akatubuza itabi ibyo nyine ni ibintu bigenda bihinduka ntabwo umuntu azagenda arira ngo rwose ngo umuco wacu we ngo warazimiye ntabwo ugiye ko umuntu yabiriza rwose ngo umuco wazimiye kubera ko bavanye bitabi kubera ko abantu banyweye bagize ubukwe butarimo ibisindisha ubukwe mbese usanga nanone ko twabivuze ubwabwo aba ari ubutumwa abantu bahana ubutumwa abantu b'ibyiza bifurizanya aha rero byanyibukije akantu iwacu mu Kinyaga
ubukwe iyo burangiye kugira ko ubukwe burangiye nubwo abantu bakigumya banwa bavuga amagambo n'ibindi hari umudiho babijina witwa amahoro meza amahoro amahoro meza jina ya amahoro meza ni yisoza ubukwe nta ubwira abantu ngo ubukwe burangiye baratashe ugasanga ariko hanini byinwa n'abantu ba hafi cyane bo mu muryango bagatera amahoro meza kunze amahoro meza amahoro arambye ukumva ari nk'ubutumwa bahana ari ibyo bifuzanya ari ikintu bahaye mbese abo bashyitsi babagendereye bakajyana ayo mahoro ugasanga rero nabyo biri mu by'umuco abantu bagenda bahererekanya iyo tuvuga ko mico hinduka wenda hari n'abashobora kubyibagirwa wenda bagashyiraho nyine n'izindi ndirimbo nshya z'urubyiruko ariko nk'icyo kintu usanga ari ikintu abantu benshi bari bahuriye sinzi niba n'ahandi utundi turere iyo mbyino ihaba ariko nko mu Kinyaga ni ikintu usanga mu bukwe bwose nakunze kubona ariko wenda abaturuka mu karere k'amajyaruguru baratubwira nakunze kubona ubukwe bwaho burangizwa hanini n'ikinimba ese naba nibesha cyangwa niko bimeze hinga amasaka ntabwo wibeshya rwose mbona mu makwe yo mu majyaruguru rwose bakunze kugushyiramo ikinimba rwose cy'ingufu za hinga amasaka ukabona nicyo basorejeho naho iyo mbyino y'amahoro meza no mu duce twa za Butare barayikunda cyane rwose wagira ngo ni nk'imbyino yubahiriza ubukwe ntabwo mvuze ngo imbyino yubahiriza igihugu imbyino yubahiriza ubukwe cyangwa yubahiriza akarere rwose amahoro meza amahoro iwacu amahoro mu miryango yose amahoro mu miryango yombi ayo mahoro nayo dushorijeho muri urwego rw'ikiganiro twari twabateguriye uyu munsi ikiganiro kijyanye n'ubukwe bwa Kinyarwanda ikiganiro kandi kizanakurikirwa n'ibindi tuzagenda tugerageza gusobanura bimwe mu byo tutabashije kubagezaho uyu munsi maze rero nshuti mwakurikiraga radio umurage ikiganiro cy'uyu munsi nahangaha tubaye tugishoreje ubwo ngubwo tubarake ibiganiro by'ubutaha byaba ibijyanye n'inshoza y'ubukwe cyangwa se n'ibindi nk'uko mubimenyereye murakoze turabashimiye abatumirwa bacu kuko mwabumvise nabo Radio Umurage Radio Umurage igamije guteza imbere
ikinyarwanda, umuco nyarwanda, n'indi mico n'izindi ndimi zifitanye isano n'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo. Radio Umurage yumvikana ku rubuga rwa murandasi www.umuragewacu.com.